cyo dukora hanyuma Alphonse ibyo bintu bifite ibimenyetso ndabifite cyane naho hereje amafaranga urabifite kuko hari abajye bavuga wenda bati uwo mutumirwa nta bimenyetso afite wabona ari kubeshya wa mugani ariko ntekereza ko rimwe na rimwe hari n'igihe ukora ikiganiro nibyo bimenyetso wenda inyuma ya kamera ko babifite ariko bitaba byiza kuza kubitangaza mu biganiro byawe ku mpamvu runaka ariko uyu munsi kawe mbikubarize mu kiganiro waba ibimenyetso bihari ku buryo uyu munsi bibaye ngombwa ko araho ibi bintu bigezwe bashobora kubwira bati noneho twereke ibimenyetso ko kuko uwo muntu byagenze gutya na gutya wabyerekana ibimenyetso birahari byinshi mano y'Imana duhura kwawe ari ibintu bibi cyane ntago byari byiza kwa ko njye nakunda kumubona ku macano menshi cyane avuga ko atanga imigisha waba ufite ubukenge akakwihera inote ako njye duhura byabaye bibi cyane none se Alphonse ni cyo kintu cyatumye wizera ibyo mpano y'Imana akora kubera ko urumva ni wowe wafashe telefone yawe uramwihamagarira umusaba ko yaguha umugisha kuki wayise ubyizera ukavuga ngo nyamara ibi bintu nibyo utababanje byibuze no gushishoza ariko mvuge gutyo njyewe ahantu nabyemeye nkanabyizera cyane na ahantu nabonye yicaranye n'umupasiteri Claude ariko Claude ni umuntu ubahwa cyane ubahwa n'abakristu be n'abandi ba Kristo rusange yarakwitabye yaramuhamagaye nsanga ni bize ndonya ndamuhamagara telefoni camo ndamwe aranyitaba amaje kunyitaba arambwira ati se uri gushaka umugisha ndamubwira nti ndi gushaka umugisha rwose nandi gufata agapapuro wandikeho amafaranga ukeneye nurangiza wowe urahitungurira ikesi ya mitsingi no numara kudahita nguha nimero wohereze ayo mafaranga noneho mute nkusabira umugisha se bigenda gute warabikoze wamusabye amafaranga ngaho se ubundi njye nari namusabye miliyoni 10 ata rero uri mu cyumba wenyine ndamubwirane ko ntarindi kumu ko ntari mu cyumba njye nyine se biragenda gute ati nimba uri ahantu genda ufate moto wiruka nkujye mu cyumba wawe ufate n'igikapu gishyashye ubwo ndangije ndagenda ikikapu ndagifata ngera no mu cyumba arangije ngo ayo madirishya se ko wayageze ngo kinga amadirishya ndamubwira nti idirishya rirakinze ne ngaho wambaye ikariso y'umweru ntangije ndamubwira nti ndayambaye ndangije ahita ambwira ngo umva gukuramo imyenda yose nurangiza ujye ku buriri nuva ku buriri ugende wikoraho umubiri wose wikoraho umubiri wose nurangiza ngo akubwira ibitera soni wenda kuko dukurikirwa n'abantu bato bakiri batoya iki kigano gishobora kurebwa n'umwana wenda hari ibyo twabonye mu gikariyo ariko sha arangije ati rero genda wikoraho uvuga ngo ababyeyi babyeye ngo imyako n'imikosha bikuveho ubwo nabyo ndabikora arangije ngo ariko ugiye banakubwiye ko ababyeyi byo batabishaka ngo ntago ubyumva ngo uhita wikora mu myanya y'ibanga vuba vuba mbega hari amavideo menshi nagiye nohereza wambaye ubusa arangije ahita ambwira ati umva usumva ari kugira ibihe bitekerezo kandi mu mutwe harimo amafaranga ibyo wakoraga byose wabikoraga kugira ngo ubone amafaranga oya amafaranga narayashakaga pe ariko noneho hari aho yageze ararengera cyane ngeze aho ndavuga nti oya ubona biriya wa nyuma yaho ubona navuga ubwambure bwa wa mafoto arahari ko twe ntabwo twabishyiramo kubw'indangagaciro burya z'ibitangazamakuru hari ibintu tuba tudakwiye gukinira ku ma YouTube ariko ukibaza nyuma yaho ubonye ibyo bintu ayo mafoto bumvise umeze gute kuri kuvuga kose nyuma yaho wigize se byibuze umuhamagara cyangwa se yabonye wabishyize hanze ati n'ubundi byose ni kimwe
nabishyize hanze nyuma yaho arampamagara arambwira ati wore ikigoryi ubu ngubu wabonaga ko ari wowe mugore wenyine natse ibyo bintu nakwatse ko atari wowe mugore wenyine wajyaga kunshyira hanze ushaka iki yohereza na nuza na video ko arambwira ati umva wowe uri igicucu ijana ku ijana ntuzongeye kwirwa ntesha umutwe ngo ariko ngo uburetse njye nawe tugiye guhanga ngo kuko nyuma yaho hari n'abandi bantu bamamagaye barambwira ati wowe nimbuze ubwenge uzi ubwenge ariko reka tuguha ibihumbi ijana none ugenda ubwi uriya munyamakuru mwakoranye ikiganiro akureho cya kiganiro cyawe bitaraba bibi akabaye oya akabaye kuri wa mukobwa ubushize twakoranye ikiganiro iki kintu kigarutsemo nawe yavuze ko ngo yahawe amafaranga bashatse ko bamuha amafaranga 100,000 ngo agende avuge ku munyamakuru wa mbere bari bakoranye ngo yamushutse agatangaza inkuru zitarizo umwana w'umukobwa ati rero sinajya gushyira icyasha ku munyamakuru kandi mbizi neza ko ari njye wabishakiye ngo mbaye icyo kiganiro njye gusebya umunyamakuru ntacyo mpana nagiye na kure n'umukecuru wari waje kugaruza 50,000 yiwe mano y'Imana yariye ubwo yamuhaga 30,000 yamubwiye kandi vena ari buyamuhe ari uko yemeye kujya kuri kamera akavuga ko amafaranga yari yaje kwishyuza impano y'Imana asanze atari impano y'Imana wayohererejwe ahubwo ari abandi batubuzi biyitira izina rya impano y'Imana hanyuma musaba yuko yajya kuri kamera akavuga ibyo ariko mukecuru arabyangakana yuko atajyaho kubera ko abizi neza ko amafaranga yohereje impano y'Imana birangiramo kujeho urumva ko ari ibintu biri rusange kuko njye yarambwiye ngo ningende ndyamane n'umukarane mu migano ndagenda ndamushaka usa nabi oya biriya nawe arahakana ukwe ariko buriya abantu benshi bashiremwe imbere cyane cyane abamama barashize kuko nimba yitonze akavuga ati ngende ibuze kuryamana nawe kandi utanamubona ntiwamenye ariko ibyo bindi abavuga ngo ntaryamana n'abakobwa ngiye ubwe yaramyibwiriye ati si wowe mugore wenyine nkoze ibi bintu gusinge mugore njyenyine akoreye bino bintu yakubwiye ko ari nk'abangahe nyine yambwiye ati kuko namubwiye nibyo bintu wanyatse njye sinabishobora arangije arambwira ati ngiye kukohereza amafoto y'abantu benshi nakoreye kuko ndibuka harimo n'imwe yanyoherereje mfitemo hano nabitse n'isaha itajya imva ku mutima y'umuntu nyine wohereje ifoto yiwe yambaye ubusa nawe isura iragaragara ubwo njye mbivuze nkanjye ntabwo mbivuze nk'agasaba njye mbivuze nkanjye njye nawe turemeranywa ko mpano y'Imana ari umutubuzi rati impamvu njyewe nabaga nicaranye na mpano y'Imana ni bya veni yamaga cyangwa 15 urumva bigatuma njyewe nicara nkagurisha icyubahiro cy'Imana nkakigurisha nkakigurana amafaranga njyewe nkubwiye ukuri kuko asa Claude apfukame yature kuko ni njye wakoresheje uyu mubyeyi bwa mbere agifite amarira menshi cyane bo umuntu rero ukwiye kujya imbere y'abanyarwanda n'abantu bumva ikinyarwanda bwo harimo abarundi n'abandi ni umuntu bita Pastor Claude kuge naranamuhamagaye mu kiganiro turi kumwe nawe ndamubwira nti washutse umuntu utuma yibwa ibye anatanga ubwambure bwe abaha impano y'Imana ubwo rero ni ukuvuga ngo niba Pastor Claude anicarana n'abantu b'abatubuzi babasha kuba bakwangiza abanyarwanda akazi njye nta bwoba njya ngira byanze bikunze ndabwira Pastor Claude ngo indamu ni mbi ejo ushobora kuzisanga ahandi hantu ko byanze bikunze uyu yazanye amarira y'abana mwirukanye mu nzu ayo mafaranga ye yamaze kuyohereza impano y'Imana iyo ma video y'ubwambure bwe bivuga ngo ibyo byose yabikoze kuko abonaga Pastor Claude ahamiriza yuko asengeye uwo mugabo bavuga ko agikuzimu kandi ko kwanajyayo atamba ibitambo anywa amaraso ndetse akenshi yabeshyaga ko atanga amafaranga ubwo rero bivuga ngo ikintu twavugaje nka Karosi ni inshuti yanjye ariko
nave kuzimo ajye mwijuru ari inkuye yo nawe iraza kuza kumukurayo imana ishimwe ahubwo hari tukunda gukora bino biganire ugasanga hari abemera gato dukunda kugira usanga ba umuntu numwemera gato kwatu uyu mukobwa birashuka ko ari uwo mwatoragwe iyo ngiye hari nk'akantu byibura nubwo kaba gato aka ka voice kakumvikanisha ijwi rya mpano y'Imana nyakuri kakumvikanisha wenda n'ijwi ryawe muvugana waduha ngo wenda kutugatambutse muri iki kiganiro bityo nabo bemera gato babashe gusobanukirwa yuko ibyo wavuze ariko kuri kwawe kuko ari abantu twabwiye yuko ufite ibimenyetso ariko abantu nabemera gato ntukine byose kaba kantu gato ariko koko mana yanjye nakubwiye ati gikoreho nta mubiri nagusabye nakubwiye ati gikoreho uvuga ati babyeyi imyaka n'imikoshi nikivemo ugikoramo neza uko bitanye n'utaka n'urumva ibyo utangiye kuvuga n'uko dushaka kugufasha urangira ibintu by'imyaka bikomeze bikuru ko fata ako ka video ukohereze tugufashe none so koko murumva ibyo nabishobora koko muzi kubundi mu bantu mwese se mwanyatse umubiri wanjye wose izi sinakwibeshye ne ntagariryo nawe ni iryawe naryo uburyo n'iyumvise ngo bose koko murumva ibyo nabishobora iyi nyibwo nya yari kumbwira yuko ndi buze kujya nko kumazi kakaba ariho duhurira n'igikapo ariko nkagenda namba yubasa nkibaza uko nayo ndi bugende mu muhanda Gasaro TV kambasuhuze kandi mbifurize ibihe byiza mwe mwese mudukurikira umunsi ku wundi ngiye nitwa Ezekiel Rukundo imbere ya kamera turi kumwe n'umubyeyi cyangwa se umukobwa biraterwa nuko umubona n'umukobwa ufite ubuhamya bwinshi kuri mpano y'Imana abantu benshi bakomeza kuvuga ko atari umujura atari n'umwesikoro ndetse adakora ibikorwa bya daimoni twongiye kubona undi mwana w'umukobwa tuguhaye ikaze Murakoze cyane nanjye nitwa Tinyimana Alphonsine Tinyimana Alphonsine Meze neza nanjye meze neza ndashimye Imana gakye Guhaye ikaze mu kiganiro Murakoze cyane Hano y'Imana muziranye mute rero Mano y'Imana duhura kwawe ari ibintu bibi cyane ntago byari byiza kubera ko njye nakundaga kumubona ku macano menshi cyane avuga ko atanga imigisha waba ufite ubukenge akakwihera inote ako njye duhura byabaye bibi cyane mwahuye amaso ku yandi Oya naramuhamagaye kuri wamubonye ku kinyamakuru. Namubonye yicaranye na Pastor Claude. Ko rero yavuga ko ari impano y'Imana nkumva ko ari umuntu watumwe n'Imana nyine. Ubundi se mu buzima bwawe bwite hari uwo wigeze ubona utumwa n'Imana, Imana ikamutuma guha amafaranga abantu. Oye muri Imana ituma bitandukanye ariko hari igihe nawe yari kuza ari nk'intumwa y'Imana kuko nabonaga cyane cyane abakozi b'Imana bamuriho bamugenda bakanamusengera cyane nanjye rero ntabwo byari gutuma ntabitekereza ko yaba ari we none se Alphonse ni cyo kintu cyatumye wizera ibyo mpano y'Imana akora kubera ko urumva niwe wafashe telefone yawe uramwihamagarira umusaba ko yaguha umugisha kuki wahise ubyizera ukavuga ngo nyamara ibi bintu nibyo utababanje byibuze no gushishoza reka mvuge gutyo ngewe ahantu nabyemeye nkanabyizera cyane na ahantu nabonye yicaranye n'umupasiteri Claude ariko Claude ni umuntu ubahwa cyane ubahwa n'abakristu be nabandi ba Kristo rusange. Aba Kristo burabazi. Bose yakorera bazabugesera. Aba Kristo be ayobora nibo uzi cyangwa nuko wenda. Oya njya mubona no mu biganiro. Yego. Nabona nyine ari umukozi w'Imana wabahujuje ibyangombwa. Wizera ko ari umukozi w'Imana w'ukuri ubyujuje ibyangombwa wizera ute Pastor Claude. Claude nyine urebye n'ibiganiro bye bya mbere.
wabonaga ari umuntu ushobora kugira inama ukava mu buzima urimo ukajya mu bundi. Uyu munsi rero ati nizeye impano y'Imana kuko ni nabonye yicaranye mu kiganiro na Pastor Claude. Icyizere wari wagiriye impano y'Imana waje gusanga ari cyo byaje kugenda gute kugira ngo uvuge ngo ntibyaje kugenda neza kandi wari umwizejwe n'abakozi b'Imana yagiye ahura nabo. Oya nago byagenze neza cyane kuko byabaye bibi. Byagenze gute? Nyine namaze kubona ibyo biganiro byiwe ndangije kuko yatangaga nimero ndazihamagara maje kuzihamagara turavugana tumaje kuvugana nyine nyuma yaho nibwo byabaye bibi. None se kubera icyo wowe wabonye ko ari kwena Pastor Claude nugira amakenga nimero ze ziri kubiganira ufate telefone yawe umuhamagare umubaza ati ese koko ibyo mbonye byaba ari ukuri uwo mugisha arawutanga mpa makuru nk'umukozi w'Imana byibuze ugira amakenga kuko uyu munsi ashobora kuvuga ngo uyu mwana w'umukobwa ari kuvuga ko wenda agiye kwa Mana w'Imana kubera njye nyamara mu by'ukuri ntiyigeze angisha inama ajya kujyayo. Oya buri wagiyeyo nkawe impamvu njye nabikoze ntiriwe nanabaza uwo Pastor Claude kuko ya Pastor Claude yaragiye amuzana n'abandi bakozi b'Imana rero nago ibyo byose nari kugenda aho mbitekereze ngo mvuge ni wenda reka mbanze mpamagare kuko mwubaha nk'umushumba mukuru ntago ibyo nari kubijyamo. Nuko rero mpano y'Imana ubura muhamagaye ufashe telefone yawe wiguriye uramwihamagarira. Yego yarakwitabye yaramuhamagaye nsanga ni bize ndonya ndamuhamagara telefone icamo ndamwe aranyitaba. Amaje kunyitaba arambwira ati se uri gushaka umugisha. Ndamubwira nti ndi gushaka umugisha rwose. Nandi gufata agapapuro wandikeho amafaranga ukeneye nurangiza wowe urahitungurira ikesi ya Mitsingi. No numako udahita nguha nimero wohereze hayo mafaranga noneho mute nkusabira umugisha. Hanyuma se bigenda gute? Warabikoze wamusabye amafaranga ngaho se ubundi? Njye nari namusabye miliyoni icumi. Warugiye kuba umukire. Nuko nyine ko ntabwo byabayeho. Wumva neza neza ubyizeye ko izo miliyoni icumi ugomba kuzibona? Kuko njye namuhamagaye ndamubwira yari yambwiye ngo nimfate ikesi ya Mitsingi. Ndamubwira nti rero njye ntabwo ayo mafaranga nayabona ikesi ya Mitsingi kugura 2024 ndumva ariko nabashije barambwira. Ariko njye mfite igishoro cyonyine kuko njye ncuruza aho hepfo Nyabugogo nyine mfite 10,000 reka mbiguhereze noneho andi urabura aho urayakuramo nyakoherereza. Arangije ateka ngo ye nimero ngo ndumvure n'umwana muto ya ngo ndayakoye ndahita uhita ufata igikapu umunota umwe. Ubwo muri uko kuvugana ariko ntago nari meze neza kuko nahise numva ubwonko bwagiye nkabona ndahantu namenya. None nkabona ndahantu mu mwijima. None arambwira ati ariko ntugire ubwoba mu bintu byose tuvugana ntugire ubwoba nta kibazo nk'amafaranga wayohereje ni nayohereje ngaho fata rero uri mu cyumba wenyine. Ndamubwira nti ko ntarindi kumu ko ntari mu cyumba njyenyine se biragenda gute? Ati nimba uri ahantu genda ufate moto wirukanke ujye mu cyumba iwawe ufate n'igikapu gishyashya. Ubwo ndangije ndagenda igikapu ndagifata ngera no mu cyumba arangije ngo ayo madirishya se ko wayageze kinga amadirishya. Ndamubwira nti idirishya rirakinze ngaho wambaye ikariso y'umweru. Ntangije ndamubwira nti ndayambaye nti ngo ifotore unyohereze ifoto yawe. Ifoto narayimwoherereje arangije atumva ngo iyo foto ngo ababyeyi barayanze. Ababyeyi barayanze kuramo wifotore ndifotora mara kwifotora nabwo ndamwoherereza arangije akubwira ukuremo imyambaro nayikuyemo
arangije ahita ambwira ati umva ngo nabyo nibyo ababyeyi barabyanze kandi ngiye guhaguruka ku gicumbi gira vuba vuba ndangije ahita ambwira ngo umva ngo kuramo imyenda yose nurangize ujye ku buriri nuva ku buriri ugende wikoraho umubiri wose wikoraho umubiri wose ngo akubwira ibitera soni wenda kuko dukurikirwa n'abantu bato bakiri batoya iki kigano gishobora kurebwa n'umwana wenda hari ibyo twabonye mu gikariyo ariko sha biteye ubwoba arangije ati rero genda wikoraho uvuga ngo ababyeyi babyeye imyako n'imikosha bikuveho ubwo nabyo ndabikora arangije ngo ayikubwiye giye banakubwiye ko ababyeyi byo batabishaka ngo nagubyumva ngo hita wikora mu myanya y'ibanga vuba vuba mbega hari amavideo menshi nagiye nohereza wambaye ubusa arangije ahita ambwira ati umva ariko muri uko kumwohereza amavideo mbega njyewe nari meze nk'umuntu uri gukoreshwa telekomande kuko nta bwenge na bumwe nari mfite noneho nkumva yukumbwira nabi cyane ngeze aho sinzi ukuntu natekeje nini nk'umwana wampamagaye numva ngaruye ubwenge ngeze aho mpita mwohereza voyisi ndamubwira numva ibyo bintu uri kumbwira rero ndumva bigoranye ntago rwose nabishobora arangije aravuga ngo nyumvira mbese ngo nyumvira si ubutumye ukuntu ababyeyi bambwira nabi reba ibintu ubu nkoreye uri igicucu mbega arantuka nari ndamubwira nti se amafaranga ntago yama ko nakoherereje ayanjye andi yo ntayuma ahita ambwira ati ababyeyi bakwanze ntabwo mbaje igitumye ababyeyi bakwanga nyengeye nabimubwiye arambwira ati mva ntabwo yongeye kumfata nyuma yaho nyine nibwo nagiye mwoheza voyisi ndanamwandikira arangije arambwira nyuma yaho nibwo yampamagaye arambwira ati imana wasenze kijya gihe kuzongera uyisenga arantuka ariko ambwira nabi ntabwo watekereje ko byaba ari iterabwoba yagushyizeho ryo kumvikanisha ko kirya gihe wari uri mu biganza by'imyuka mibi wenda agakoresha iyo sisiteme yo kuvuga ngo imana wasenze kirya gihe uzongere uyisenge ari ukugira ngo wumve ko warinzwe urupfu oya kururindwa aho nararurinzwe kuko nanjye narabyiboneye ushingiye ku kintu kuko njye wibaze nimba uri mu nzu itara ryaka mukajya kubona wageze ahantu mu mwijima utazi kandi uzi ko uri mu rugo nta mwijima ure nta myuka mibi n'andi mirenzi iyo ngiyo myuka mibi impano y'imana yayikwinjijemo yayinyinjijemo cyane ariko numvise mu bintu wari uri gukora njye numvisemo hari harimo umutima wo gushaka amafaranga usumva ari kugira ibihe bitekerezo kandi mu mutwe harimo amafaranga ibyo wakoraga byose wabikoraga kugira ngo ubone amafaranga oya amafaranga narayashakaga pe ariko noneho hari aho yageze ararengera cyane ngeze aho ndavuga nti oya ubona biri wa nyuma yaho ubona navuga ubwambure bwawe amafoto arahari ariko twe ntabwo twabishyiramo kubw'indangagaciro burya z'ibitangazamakuru hari ibintu tuba tudakwiye gukinira ku ma YouTube ariko ukibaza nyuma yaho ubonye ibyo bintu ayo mafoto wumvise umeze gute kuri kuvuga ko avuze nti mana koko ibi ni ibiki narindimo ndangije nibwo nahamagaye uyu Karose kuko hari ibiganiro nawe nabonye yarakozeho ndamuhamagara nibwo yahise ambwira narabimubwiye byose maze yo kubimubwira uko byambayeho arambwira ati ngwino wenda turebe icyo dukora hanyuma Alphonse ibyo bintu bifite ibimenyetso ndabifite cyane naho hereje amafaranga urabifite kuko hari abajya bavuga wenda bati uwo mutumirwa nta bimenyetso afite wabona ari kubeshya wa mugani ariko ntekereza ko rimwe na rimwe hari n'igihe ukora ikiganiro n'ibyo bimenyetso wenda inyuma ya kamera ukaba ubifite ariko bitaba byiza kuza kubitangaza mu biganiro byawe ku mpamvu runaka ariko uyu munsi ukaba mbikubariza mu kiganiro waba ibimenyetso bihari ku buryo uyu munsi
bibaye ngombwa ko araho ibintu bigezwe bashobora kukubwira bati noneho twereke ibimenyetso koko kuwo muntu byagenze gutya na gutya wabyerekana ibimenyetso birahari byinshi no mu kiganiro cyasohotse mbere bigiye birimo cyane rwose ibimenyetso birahari na kubera iki urabona uri umuntu wenda imyaka senye kubaza ibyo byose ngeje 18 nimba ntibeshye kuki utigize ugerageza kwegera ribu we wayibwira ibyakubayeho ibwira uti dore gutya na gutya byangendekeye gutya na gutya utanga amakuru nawe kugira ngo wa mugani w'ubushize ravuze ati ndi kubivuga kugira ngo ndokore cyangwa se mburire abana b'abakobwa bave muri uyu mwanda wo gushaka ibyo batavunikije impamvu jyewe hari n'abantu benshi bamamagaye hari n'ahandi hano mu mujyi bamamagaye ngombe najyayo ariko itariki bampaye kuzasubirayo ntagerageza wagiye mu buyobozi okay good ndumva ibyo ni byiza cyane itariki si ngombwa kuyitubwira kuko rimwe na rimwe dukora ibiganiro ni byiza ariko n'ibitekerezo byanyu bikatubwira biti ariko ni byiza ko abantu bakora ibiganiro kugira ngo bashishikarize abandi bana urubyiruko cyangwa se n'abagore kuko nimeze kereje atubwira gwenda ko ari umukecuru n'abakecuru barashukika kubera amafaranga ariko bikaba byiza burya n'urubyiruko rugiye rwumviraho kurya amafaranga bavunikiye kuko uri kumva ibyo byose byagiye bibaho wenda cyangwa se n'ubishatse akayaguha uko yumva bishaka cyangwa ukabitekereje ariko bitagiye guca muri izo nzira ndiwe na rimwe ndaziyo myuka inzira zo kugukoresha ibyo nyine ugasanga nakamaramaza wa mugani wa wa mu rundi niko yavuze nyuma yaho wigize se byibuze umuhamagara cyangwa se yabonye wabishyize hanze ati nubundi byose ni kimwe nabishyize hanze nyuma yaho arampamagara arambwira ati wore ikigoryi ngubu ngubu wabonaga ko ari wowe mugore wenyine natse ibyo bintu nakwatse ko atari we mugore wenyine wajyaga kunshyira hanze ushaka iki yohereza na nuza na videwo ko arambwira ati umva wowe uri igicucu ijana ku ijana ntuzongeye kwirwa urantesha umutwe ngo ariko ngo uburetse njyenge nawe tugiye guhanga ngo kuko nyuma yaho hari n'abandi bantu bamamagaye barambwira ati wowe nimba uzi ubwenge uzi ubwenge ariko reka tuguha ibihumbi 100 noneho ugenda ubwira uriya munyamakuru mwakoranye ikiganiro akureho cya kiganiro cyawe bitaraba bibi akabaye oya akabaye kuri wa mukobwa ubushize twakoranye ikiganiro iki kintu kigarutsemo nawe yavuze ko ngo yahawe amafaranga bashatse ko bamuha amafaranga 100,000 ngo agende avuge ku munyamakuru wa mbere bari bakoranye ngo yamushutse agatangaza inkuru zitarizo umwana w'umukobwa ati rero sinajya gushyira icyasha ku munyamakuru kandi mbizi neza ko ari njye wabishakiye ngo mbaye icyo kiganiro njye gusebya uwo munyamakuru ntacyo mfa nawe nagiye na kure n'umukecuru wari waje kugaruza 50,000 yiwe mano y'Imana yariye ubwo yamuhaga 30,000 yamubwiye kandi venari buyamuhe ari uko yemeye kujya kuri kamera akavuga ko amafaranga yari yaje kwishyuza impano y'Imana asanze atari impano y'Imana wayohererejwe ahubwo ari abandi batubuzi biyitira izina rya mpano y'Imana hanyuma musaba yuko yajya kuri kamera akavuga ibyo ariko mukecuru arabyangakana yuko atajyaho kubera ko abizi neza ko amafaranga yohereje impano y'Imana birangira mukujeho urumva ko ari ibintu biri rusange kubana inge yarabimbwiye nahamagawe n'abantu bagera muri 2 izo nimero waba ukizifite nimero numva ntazirimo pe ariko njyewe kuki utazibitse izo nimero na voice nohereje uyu ngundi za ko yaba akiyifite iyo voice y'uwo muntu akubwira gutyo ambwira gutyo nyine ngo kujya kuvuga ko nageze ngo nageze ubwambure bwanjye ngo ndandi ikigo ndumva narayoye warayimuhaye ariko nyine abo bo barambwiye ati wowe uri ikigoryi 100% nimba wemera yuko tuguha 100,000 ukagenda ukareba uriya munyamakuru ukamubwira yuko ibyo bintu bitari byiza cyangwa ngo atari byo
ubundi ukavanaho uriya muntu uza utubwire uyu munyamakuru kahiberere katumubaze tujye tubalansinga n'impande zombi munyamakuru ibyo bintu byabayeho uyu mwana w'umukobwa koko yaguhaye mu voice cyangwa se wenda n'uri kubyivuja nawe urahibereye reka tukwibarize mwakiriye namwakiriye ari mu marira akomeye ku buryo buruno musabona ko yayakiriye ariko video yarazinyeretse na byinshi n'ama voice arahari yo ndacyana bibitse byose urakoze cyane ndumva ubwo nibyo nyuma y'ibyo byose rero byuko byakubayeho ni irihe somo ayo ma voice ubwo bugure hagati yawe nawe yakubwiye ngo genda uvuguruze ibyo wavuze usabe babisiye tuguha amafaranga kubera icyo utakiye amafaranga kandi nibyo wakoze byose warabikoraga kuko washakaga amafaranga oya uko nabonye yuko nubundi byose byarangiye nago nari kuza ngo mbwire uyu nguyu ngo nibeshye kandi ngiye naje mfite ubwenge bwanjye yego kandi noneho ibyo mvuga ari ukurata no kubeshya rero urumva ntago nayo kuvuga ati ngiye gufata amafaranga ngo nze mvuge gutyo hari icyo umuntu akora ikiganiro ugasanga hari abavuga bati uyu mukobwa bamwishyuye cyangwa se uyu mudamu kugira ngo abe yaza gusebanya guharabikana njya mbibona cyane umuntu ukunda kwandika cyane ngo rwose ngo impano y'Imana muramubeshyera uwo muntu na comment atajya mayitwa ni wa Denise ninde menya ngari wa Denise uyu munsi njyaba ari ikihe giciro cyangwa se yabara amafaranga ngahe wishyuwe kugira ngo uze kuvuga impano y'Imana oya njye nta mafaranga na mafaranga mwampaye namuvuye ngo naje hano kubera ko nishyuwe ko na benshi barabimama barampamagaye barabimbwira bambwira ati ubwo butwiko ngo wagiyemo kuri YouTube ngo na hehe ngo ugare amafaranga yo kujya gusebya umuntu ngo bizakungura iki abo bantu baguhamagaye urabazi cyangwa se na baragiye bampamagara bamwe bo ndacyana bafitemo kuko hari bamwe banansuye mu rugo baraturaganira nyine ubereka ibimenyetso bose ubona banyuzwe noneho hari n'undi wampamagara ambwira ati wa mubyeyi we wowe ahubwo we wakorewe bikeye kuko njye yarambwiye ngo ningende ndyamane n'umukarani mu migano ndagenda ndamushaka usa nabi kandi umbonye ngo abahari akuruye nsiri ko yambwiye ati rero wowe ugira amahirwe kuba yakohereje ibyo ngibyo yaryamanye n'umukarani ati rwose ahubwo we watinyiye abantu benshi kuko uriya muntu ngiye naramutinye ni igihaha nimero ndumva nyifite nimba ntarabisibye kanze nzirebe ntuzivuge kuri kamera uraziduha wito niyo yaba atazifite ariko niyo araza kuzireba ntacyo na umva abantu benshi nyine barampamagaye yaba ari ababyeyi yaba ari abapapa bose bagiye bampamagara pe barambwira ati wowe watinyiye abantu benshi cyane kuko niwe muntu wa mbere utinyutse kujya kuri kamera ugahakanira uriya muntu ukavugisha ukuri twebwe twashiriyemo imbere nanjye namubwiye nti rero ibyo bindi uri kumbwira by'amafaranga ntabwo yayampaye kuba nemeye nkajya hariya ntabwo ari uko nari nishimye pe nta gahinda nari mfite none Fonsi benshi rero bati ibiba bivugwa si byo ni ukumubeshyera ni ukumuharabika ni ukubeshya uyu munsi ko hari abashobora kuvuga ko ari ukumuharabika cyangwa se kumubeshyera cyane ko nawe ubwe yivugira ko atajya aryamana n'abakobwa ngo umubire nawe ujye uhura n'abakobwa oya biriya nawe arahakana ukwe ariko buriya abantu benshi bashiremwe imbere cyane cyane abamama barashize kuko nimba yitonze akavuga ati njye ndibuze kuryamana nawe kandi utanamubona ntiwamenye ariko ibyo bindi abavuga ngo ntaryamana n'abakobwa ngiye ubwe yaramyibwiriye ati si wowe mugore wenyine nkoze ibi bintu gusinge mugore njyenyine akoreye bino bintu yakubwiye ko ari nk'abangahe nyine arambwiye ati kuko namubwiye ni ibyo bintu wanyatse njye sinabishobora arangije arambwira ati ngiye kukohereza amafoto y'abantu benshi nakoreye
kuko ndibuka harimo nimwe yanyoherereje mfitemo hano nabitse n'isaha itagimva ku mutima yande y'umuntu nyine ya wohereje ifoto yiwe yambaye ubusa nawe isura iragaragara wasanze umuntu uwo muntu se nawe umuzi byibuze uwo mama nyine nange yarampamagaye yarabimbwa ko impano y'Imana yarayinyoherereje ariko urumva ibyo se byo niba hari nabandi yazatse afata namafoto yabo akayahereza abandi bantu agenda abwira gucuka ko namubwiye nti rero ibi bintu nge ntago nabishobora arangije amwa nguri ikigwa ryo bwo suye kubona yuko ari wowe nyine ngo reka nze nkwereka abakobwa beza mfite hano nuko abanyohereje ifoto nyine y'uwo muntu arambwa ati bari kubona ari nge ari wowe nyine nuko ubwo wabyakiriye ute wabyitwaye mute muri uwo mwanya oya nge ikintu nakoze nyine naravuze nti mana ntabari rya none kuko sinzongera Sana nora sekeshe. Nubwo bibabasha ariko ati baranabarirya none. Hari isomo byagusigiye cyangwa icyo byakwigishije wa mugani? Byanyigishije ibintu byinshi cyane. Kuko cyane cyane buragiye ndi nk'umuntu ukunda gusenga cyane cyangwa wizera n'Imana. Usanzwe usenga? Nise kubera iki icyo gihe Imana itakugize igikoresho? Nyina nanjye ndi gusaba amafaranga shitani. Ni nka ni wa mudayimoni nyine uba wateye abantu. Kuko nagiye n'iyi saha nagiye n'umusengero nsabamo imbabazi kwa ko ibyo bintu byambayeho nanjye sinzi uko byari bimwe urumva ko wari wahakanye Imana icyo gihe ubukene bwari bwatumye uhakana Imana ubundi ikintu cyabiteye cya mbere ni uriya mupasiteri ni nawe umupasiteri ibyo umuvuze ngo niwe watumye ujyayo aho rwose yanakwitakana kuko akakubwira ati ntago ari nge wigize Urumva umva mubwire Alphonse njewe ahangaha hari ahantu ndibuse wenda batanavuga ndi kumuvugira kuko muri iyi minsi dore nta nubwo bimeze neza ariko hari ahantu hamwe njewe ako bimvugiramo niba hari icyo utinya oya ntabwo ndi kutinya reka mvuge namwe muratanga ibitekerezo byanyu nisuko ujya kunyambura mikoro naravuga umva rata mwibwire Alphonse wamubona nyine reka mvuge ibyanjye twese ntabwo twabuze ibitekerezo rata wowe umubona y'umupasiteri urabyizeye ariko pasiteri si we wakubwiye ngo fata amafaranga yawe wizere uyu mugabo si yanakubwiye ngo sibyo si yanigeze akubwira ngo fata ubwambure bwawe uyu mugabo aho rwose nge namuvugira wowe ubwawe buretse gato nimero y'uno mupasiteri iri kuki iri ku kiganiro wari gufata rero nimero yo kumubwira ati se pastor crow reka muvuge kwa muvuze ibi bintu mbona nizere mana y'imana cyangwa se simwizere noneho we nimba ari kukoherezayo wari kumenya ibyo ari byo ariko uyu munsi njyewe nibyo bitekerezo bya uyu munsi ntabwo njyewe burya ntabwo ndi wa muntu ushobora ntabwo ari ugutinya ngo ndimireho umuntu itaka kandi mu bintu nanjye ubwanjye ndi kumva cyane ko nawe yavuga ati ntabwo uyu mukobwa ari njyewe ugize umwoherezayo icyaha mpamwe se cyangwa nahanirwa ni ikihe kandi atari njye wamushishikarije kujyayo ahubwo njyewe niba nsanze ari uko bimeze kuko nanjye nigeze ngaragara nkorerana ibiganiro na mpano y'Imana niba nsanze ari uko bimeze niba kwicarana nawe bigenda bituma abantu bagirira icyizere mpano y'Imana bigatuma batuburira njye ku ruhande rwanjye Imana imbabarire none se oye njyewe impamvu nabikoze gute uriya mupasiteri afite amavuta menshi ibyo rata kandi n'abantu batwizera kandi ikindi cya kabiri nimba avuze gutya none se ko wizera ukajya muri Yorodani akakubatiza kubera iki se utakwizera ko nabo agendana nabo baba ari bazima ari bazima noneho njyewe n'ahantu byatumye byatumye mfata umwanzuro wo kuba namwoherereza ni ukuntu yamurambuyeho ibiganza akamusengera ati ngiye impano y'Imana atumwe n'Imana ibyo uvuga ni umugisha amubera umutangabuhamya cyane none se ubu uri kumva narenganira hehe oya njyewe misemo kwatura hakiri kare kuko nsanze nanjye nshobora kuba naba umufatanyacyaha
kuko niba nicaye mu kiganiro nkamiriza umuntu wa mugani kandi kwizera kwawe nago kungana no kwa Pastor Claude, kwizera kwanje nago kungana n'ukwawe. Icyakabiri Pastor Claude, njyewe nawe turemeranwa ko tuzi ko impano y'Imana ari umutubuzi. Ubwo nje mbivuze nkanje, ntabwo mbivuze nka Gasaro, nje mbivuze nkanje, nje nawe turemeranwa ko impano y'Imana ari umutubuzi. Rati impamvu njyewe nabaga nicaranye na impano y'Imana ni bya veni yamaga cyangwa 15. Urumva bigatuma njyewe nicara nkagurisha icyubahiro cy'Imana nkakigurisha nkakigurana amafaranga. Njyewe mubwiye ukuri, kuko njyewe yajyaga yama, hari n'ikigano twakoreye kuri Great Hotel, twicaranye na mpano y'Imana mpaguruka mu kiganiro amaye veni. Urikumva ibyo twiriwemo ejo bundi aho twari turi twese turi batatu, yatuguriye inyama twarariye turanywa tumaze ibyo byose. Urumva kuhamiriza umuntu nk'uwo ngorata Imana imbabarire njyewe atakara. Urumva Imana idakwiriye kuma imbabazi Imana ikweze nyine wavuye yabona Pastor Claude apfukame yature nokore kuko oya ibyo byo kwatura byo ntago washyiramo umuntu ikitamurimo. Umuntu wese agira ukwizera kwe. Niba uyu munsi yumva we umutima nama we utamucurwa rubanza, uri muntu cyo kumucurwa rubanza. Njye urubanza nduciwe ariko numvise ubuhamya bwo uyu mutware. Umva rata nkwibarize umukobwa ngo umwana kandi ari umudamu. Umva nkwibarize watubwiye ngo urasenga, uri umuntu ugukunda kwisenga cyane. Uyu munsi wagiye kwatura imbere y'Imana ibyo byakubayeho? Nge naragiye ndatura nsaba n'iteraniro ryose mbabaze. Yo, imbere y'iteraniro ryose. Yose ndabibabwiye. Amen. Haleluya. Kutavuga amen wowe. Amen. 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 Nange nari nkiri kwatura ubwo sindamenya yuko mwampaye imbabazi. Kare wakira, kira kare sigari cyose ashaka kubaza. Ninge wakoresheje uyu mubyeyi bwa mbere. Agifite amarira menshi cyane. Bo umuntu rero ukwiye kujya imbere y'abanyarwanda n'abantu bumva ikinyarwanda bwarimo abarundi n'abandi, ni umuntu bita Pastor Claude. Kuge naranamuhamagaye mu kiganiro turi kumwe nawe, ndamubwira nti washutse umuntu utuma yibwe ibye anatanga ubwambure bwe abahamano y'Imana. Ubwo rero ni ukuvuga ngo niba Pastor Claude anicarana n'abantu b'abatubuzi babasha kuba bakwangiza abanyarwanda kazi, njye nta bwoba njya ngira. Byanze bikunze ndabwira Pastor Claude ngo indamu ni mbi, ejo ushobora kuzisanga ahandi hantu. Kuko byanze bikunze uyu yazanye amarira banamwirukanye mu nzu. Ayo mafaranga ye yamaze kuyohereza impano y'Imana, iyo mavideo y'ubwambure bwe, bivuga ngo ibyo byose yabikoze kuko abonaga Pastor Claude ahamiriza yuko asengeye uwo mugabo, bavuga ko agikuzimu kandi ko kwanajyayo atamba ibitambo anywa amaraso, ndetse akenshi yabeshyaga ko atanga amafaranga. Ubwo rero bivuga ngo ikintu twavuga nge nka Karosi ni inshuti yanjye, ariko nave ikuzimu ajye mu ijuru. Dusoza nicyo wabwira abadukurikiye, buretse nyine abanza nsubize nawe umubaze icyo abadukurikiye. Nuno muvandimwe ngakubaza, nicyo wabwira abamama, abapapa, kuko bari mu ngeri zose bizera ibyo babona kuri social media? Ikintu nababwiraho n'iyi saha no kuva na kera nasubiramo, mareka inzira y'umwijima tugane y'ijuru. Amen. Kuko hari ahantu nabonye nta byiza bibayo, wa mugani w'ayandimbo ngo gumamo ngo hanze nta cyiza. Hanze nta cyiza ni habi pe. Kuko njyewe guhera uriya munsi nari ndi mu bibazo bikomeye pe, ariko n'ubu ndashima Imana yuko wenda bimwe na bimwe yagiye bikemura, ariko nta cyiza kibayo. Kwa shitani nta cyiza kibayo pe, ntacyo. Uko niyi saha njyewe nk'uriya munsi iyo nza kubona nk'uriya mupasiteri nayo kumubwira ati n'uruhimbi ntuzongere kurusubiraho, kuko uriya munsi yarambabaje bibaho. Ahubwo nanone nkumva namubaza ikibazo kimwe, yamaze kwicarana n'iriya shitani arongera akajya kubwiriza, buriya nicyo kibazo nshaka kuzamubaza mubonye. Ariko kuko nawe sinamucaho urubanza buriya ntago nawe ariwe
ntago rwose abo no gusenga Imana ikamuzamura kandi tumenya abantu bamenya uducumurira ntago bamenya aho twihanira rwose ahari inkuye yo nawe iraza kuza kumukurayo Imana ishimwe ahubwo hari tukunda gukora bino biganire ugasanga hari abemera gato dukunda kugira usanga ba umuntu numwemera gato kwatu uyu mukobwa birashuka ko ari uwo mwatoraguye iyo ngiye hari nk'akantu byibura nubwo kaba gato aka voice kakumvikanisha ijwi rya mpano y'Imana nyakuri kakumvikanisha wenda n'ijwi ryawe muvugana waduha ngo wenda kutugatambutse muri iki kiganiro bityo nabo bemera gato babashe gusobanukirwa yuko ibyo wavuze ariko kuri kwawe kuko ari abantu twabwiye yuko ufite ibimenyetso ariko abantu nabemera gato ntukine byose kaba kantu gato ariko nicyo kintu numvaga nawe mfite amatsiko gasa hari giye kandebemo hano ndumva rwose bitabura dufite abantu babemera gato wenda nkako ngako yakubwiye ati wabaye ikigoryi wundi nkako ariko mva nago banabyaga kuko umuntu wese akwikiye kiriya kiganiro cya mbere amavoice yose ariho ndizera ko nta na kimwe kiriho cyasigaye wakabonye oya reka nze ndebe hagiye mbibika urumva kohereza amafoto gutyo muri ubwo buryo navuga bw'amayobera nge ndabwita bw'amayobera urumva utabyicuza cyose Je suis un peu plus de temps. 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 Je hari nk'akantu twasorezaho urumva abenshi baba bavuga ibintu byinshi bitandukanye banavuze kuri umuhamya w'uko imyuka mibi wayinjiyemo wayiboneye n'amaso yawe nta gufite ubwoba bw'uko cyane ko iyo mbonye hari umuntu upfuye nk'urugero rupfu rwa vava yahise azaravuga ati ninge wamutambye nta gufite ubwoba ko nubwo wasabye Imana imbabazi nta gufite ubwoba yuko ya myuka mibi yakwica ugasanga urigendeye Oya ibyo ngewe kintu cyo mvugaho ni kimwe kubera ko Imana nayinzi kandi yandokoye kiragiye ndiza kwitandekura kandi kindi ari ahantu njya numva nta cyagutaga Imana itagutanze yego iryo jambo ryo ndigenderaho mpaka rero ndiza yuko yaranabigerageje byanga bikunda uko ntabwo ari kubona yuko abantu bose batangiye kumureba ngo amperese ako Imana iracyampagazeho amen reka twumve izi voice twumve shoka koko murumve ibyo nabishobora ko muzi ko ndi mu bantu nese si mwanyatse umubiri wanjye wose ko nawe uberetse muragira ngo amore Ese koko mana yanjye nakubwiye ati gikoreho nta mubiri nagusabye nakubwiye ati gikoreho uvuga ati babyeyi imyaka n'imikoshi ntikivemo ugikoramo neza uko bitanye n'utaka urumva ibyo utangiye kuvuga n'uko dushaka kugufasha uragira ibintu by'imyaka bikomeze bikuru ko fata ako ka video ukohereze tugufashe none Sawa koko murumve ibyo nabishobora koko muzi ko ndi mu bantu nese si mwanyatse umubiri wanjye wose ko nawe uberetse muragira ngo nkureke ndumva ibyo bihagije amatsiko gihe nari mfite nayo kumva ijwi hari igihe abantu bavuga ngo moza n'ibihamya ijwi naryumvise njyewe ubivuga ndi umuntu kwagendanye ijwi rigenda rizi sinakwibeshye nawe ntaga riryo nawe niryawe naryo uburyo n'iyumvise ngo bose koko murumva ibyo nabishobora iyi nyibwa nya yarakumbwira yuko ndi buze kujya nko kumazi kakaba ariho duhurira n'igikapo kuko nkagenda ntambaye ubusa nkibaza uko nayo ndi bugende mu muhanda
ushaka inote reka tukushimire murakoze cyane ibiganiro byacu nakagaruka ukore subscribe kandi mukomeze kubana natwe muri izi nkuru n'ibiganiro bene data impamvu tuba dukora zino nkuru no kugira ngo musobanukirwe mumenye ukuri kwabaza biyita abantu nyamara hari ibindi bintu bagamije urumva ku 10 ryiwe harya ni 10 yakuriye namwoherereje 10 pe ariko yarambabaje cyane yuko cyagenye nanzi ko ngiye guhita nishyura nyirinzu uzi ko nagiye gukira nzi ko ngiye gucyanya n'ibibazo by'umuntu abayifitiye ku ruhande biba birenze basi hangane mujye mubyumviraho kandi mubikuremo isomo baba komanteri baza bavuga ngo mpano y'Imana nawe wase Denise garuka wongere wandike comment uhakane kirijwe atari rya mpano y'Imana wongere ugaruke wandike comment uhakane ko ubutubuzi atabukoreye uyu mubyeyi oya yarabukoze cyane kandi si nge ngenyine reka tugushimire hariho nabandi benshi yego reka tugushimire ibigano byacu nakagaruka ciao ciao murakoze yeye nitwa Ezekiel namwe murakoze cyane Gasaro TV.